ikiganiro menye rero ni ikiganiro zagenda umenyeramo byinshi kandi bitandukanye ikiganiro menya uzagenda umenyeramo usobanukirwa bya bindi byose wajyaga wibaza ariko uyu munsi nkuko wabyumvise umvuga ku mabara turagaruka ku mabara ese wowe ugiye kwambara ugendera kuki iyo ugiye kugura ikintu runaka ugendera kuki ese ugiye gusiga amarangi inzu yawe ugendera kuki ibyo bikoresho byose ukunda cyangwa ukoresha waba ugendera kuri hebara uyu munsi rero turaganira ku ibara ry'umutuku Uzasanga rero abantu bagiye batandukanye bagenda n'ubundi bakundamo baratandukanye ni kenshi rero uzasanga nk'umuntu afite ibara runaka akunda pe inzu ye isize ibara runaka imodoka isifite ibara runaka ndetse na wa mwenda akunda kwambara mu buzima bwe bwa buri munsi ugasanga ni rya bara rigenda rigarukamo mu buzima rero bwa buri munsi burya buri muntu abafite ibara by'umwihariko akunda ikiganiro rero menya uri kumwe nanjye Mimi Fabiola ndabizi neza rero ijana ku ijana ko iyo tugiye kugura ikintu runaka guhitamo ikintu runaka twese tugendera ku ibara ariko rero ndadaho by'umwihariko b'abantu bakunda ibara ritukura nimwe muhishiwe uyu munsi wa none nababaza ngo ese ubundi uretse ko iri bara ritukura abantu benshi turizi ku munsi wa Saint Valentin ubundi wowe urizihiye wowe urikunda wowe uryambara wowe akenshi usanga urikoresha mu bintu bitandukanye uretse kubona akenshi ko usanga n'umutima umutima ukushushanyije muri twa tuntu twose dukoresha ubwira umuntu kumukunda rwa rurabo rutukura ndetse ryabara ritukura wowe waburizihege turugaruka rero ku ibara ritukura nk'uko nari mbikubwiye ibara ritukura n'abarikunda umuntu rero uzasanga akunda ibara ritukura ngo ni ibingibi bizamuranga iri bara ritukura rero usanga rihuriweho n'abantu batari bake ugasanga abantu barikunda ari abantu bakunda kwigirira icyizere confidence nanone rero uzasanga aba bantu bakunda ibara ritukura ni ba bantu b'abanyimbaraga kandi n'abanyimpuhwe uzasanga rero ari abantu mu buzima bwabo ngo banga akarengane cyane mu buryo bukomeye ngo n'abantu rero ngo ashobora no kurwanira wa muntu uri murengane yaba muzi atamuzi n'abantu rero mu bijyanye rwose n'ubuzima bwa buri munsi n'abantu bazi kubana n'abandi twinjire rero mu rukundo kuri aba bantu bakunda ibara ritukura mu rukundo uzasanga ari abantu bindahemuka noneho rero ngiyo babaye igitsina gore umukobwa cyangwa umudamu iyo ari umudamu ngo ni abantu ngo badakunda guca inyuma abagabo babo kandi ni abantu bakunda nyagukunda ikindi nakubwira nuko ari abantu bafuha mu rwego rwo hejuru ikindi rero nakubwira mu rukundo nuko ari ba bantu nyine nimba gukunda ni wa muntu kugenzura ko wambaye ukusa ukuri bugaragare mu bandi ngo mu rukundo rero ngo ni abantu rwose bakunda kugenzura inshuti zabo kandi ni abantu bakunda kwikubira inshuti zabo ngo uzasanga rero mu rukundo nimba ari umukobwa yifuza yuko umugabo we ari wa muntu nyine babana bonyine adashaka ko aba mu bigare aba mu bandi bantu batandukanye ngo ariko nanone usanga ari umuntu uzi kuganira usanga
ari umuntu uzi gukunda nyakuri. Nanone ikindi nakubwira mu rukundo ngo ni abantu bazi gutegura impano, icyo nakwita surprise. Usanga rero ari abantu bakunda gutegurira abakunzi babo, bakunda kubatungura, bakunda kureba ikintu cyiza cyashimisha uwo akunda. Ngo mu rukundo rero reka nkubwire ko kubadamu ari indahemuka. Mu kazi rero haba abantu bakunda ibara ritukura, uzasanga ari abantu b'umurava mwinshi. Uzasanga rero ngo nimba umuhaye akazi hari nk'umukozi, uzasanga ari wa muntu ugirirwa icyizere ku mukoresha we cyane, ngo kuko usanga ari wa mukozi wubahiriza amasaha. Ni wa mukozi rero utajya urebera ku gihe ngo avuge ati bosi yatinze kuduhemba, oya. Uzasanga rwose ari wa mukozi w'umurava ukorana umwete, kandi nanone uzasanga ari wa wundi ushobora kurangiza akazi ke akaba yakora nakabandi. Ngo ni wa muntu rero uzasanga mu mirimo ugira, ni wa mukozi rero ngo uzasanga mu kazi ushobora no kugira icyo bita creativity cyangwa se icyo bita guhanga udushya muri company. Ngo uyu mukozi rero ngo uyu mufite company yawe ibasha kuba yatera imbere, ngo kuko akenshi usanga ari aba nyamurava. Aba bantu rero bakunda ibara ritukura ngusanga muri kampani nyine babangamirwa n'abakozi babanebwe. Ngo ni wa muntu rero yageze mu kazi ubwe yitwara nka bosi, kuko abashaka kureberera, abashaka gukora ibintu nkaho ari we. Ngo ariko defo yabo mu kazi ni abantu badakunda kutinda mu kazi, kuko baba bashaka guhindura ngo bajye hirya no hino, kubera ko ni abantu bakunda guhanga udushya. Ngo ariko ni abantu batinya cyane gutandukana, ngo ni abantu uzasanga nanone batinya gutandukana n'abakoresha babo nabi. Usanga rero hari umuntu ukunda amahoro mu kazi, uzana ibyishimo, uhanga udushya, kandi nanone wifuza yuko ikigo akorera cyatera imbere. Ngo ku myambarire rero aba bantu noneho bakunda iribara ritukura, uzasanga ari abantu nimbazi ko hagiye mu bukwe, hagiye mu birori bitandukanye bihuza abantu benshi, uzasanga mu myenda gira rwose myinshi myinshi cyane, aterura kakenda gatukura, abona ko kakenda gatukura ariko kamubere. Ngo kuko rero hari abantu bakunda kugaragara, usanga nyine mu gihe agiye guhura n'abantu, mu gihe agiye guhura n'inshuti ye, mu gihe agiye guhura n'abantu ashaka ko bari bumubone kandi bari bumwiteho, usanga yambaye kakenda ke gatukura. Ngo rero aba bantu bakunda iribara usanga cyane cyane rwose ari abantu bakunda gusubizwa inyuma, ahubwo yumva yatanga ibitekerezo, yashyirwa imbere kandi yagaragara. Ngo n'abantu rero nyine bakunda kuba nyambere muri byose. Aba bantu rero bakundira ibara ritukura, reka mbasuhuze aho bari hirya no hino badukurikiye. Nkomeze rero mbifuriza kugubwa neza. Ikiganiro rero nimenya aho muzajya mugenda mugikurikirira hano kuri Women TV Rwanda. Reka mbashimire rero, yari Mimi Fabiola, bye bye, naho utaha.